안녕하십니까. Hello everyone. Mwiriwe, nishimiye kuba ndi imbere y'ijambo ry'Imana uyu munsi. Uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana mu Baheburayo igice cya 10 umurongo wa mbere. Ndasoma mpere ku murongo wa mbere kugeza ku wa 10. Niba mwahageze reka dusome guduhe ku murongo wa mbere. Ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo, ntabwo abasha gutunganya rwose abegera igicaniro, abatunganishije ibitambo bahora batamba uko umwaka utashye. Iyo bibasha ntibaba bararorere kubitamba, kuko abasenga baba barejejwe rwose, ntibabe bakimenyaho ibyaha, ahubwo bahora bibutswa ibyaha byabo n'ibyo bitambo uko umwaka utashye. Erega ntibishoboka ko amaraso y'amapfizi n'ay'ihene akuraho ibyaha. Nicyo cyatumye ubwo Yesu yazaga mu isi avuga ati, ibitambo n'amaturo ntibabishatse, ahubwo nyiteguriye umubiri. Ntiwishimiye ibitambo byokeje cyangwa ibitambo by'ibyaha. Mperako ndavuga nti, dore ndaje Mana mu muzingo w'igitabo, niko byanditswe kuri jye, nzanywe no gukora ibyo ushaka. Amaze kuvuga ibyo ngo ibitambo n'amaturo n'ibitambo byokeje n'ibitambo by'ibyaha ntibabishatse kandi ntibabyishimiye, ari byo bitambwa nk'uko amategeko yategetse. Aherako aravuga ati, dore nzanywe no gukora ibyo ushaka, akuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri. Uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa, tubeshejwe n'uko umubiri wa Yesu watambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka. Dusomye kugeza ku murongo wa 10. Ubuzima bw'umwuka bwo kwizera Yesu butangira mu minsi y'Aburahamu bugakomeza no muri iyi minsi bumaze imyaka ibihumbi n'ibihumbi. Mu bihe by'imyaka ibihumbi ishize byajyaga biyoba bikongera bikagaruka mu nzira, bikayoba bikongera bikagaruka mu nzira nanone, uko niko byakomeje kugenda. Ariko burya abayobozi ba gikristo bakwiye kuyobora neza abanyamuryango babo mu buzima bw'umwuka. Ariko baramutse bagendeye ku myumvire yabo ya kimuntu, bazabohwa n'amategeko usanga baboshywe n'imirimo yabo. Mu Befeso ibice 2:8 haravuga ngo, mwakijwe n'ubuntu bwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe, ahubwo n'impano y'Imana. Mu murongo wa 9 naho akavuga ngo, ntibyavuye no ku mirimo. Abayobozi benshi ba gikristo ntacyo bafite cyo kuvuga uretse gushimangira gusa imirimo y'abantu. Impamvu usanga bayobora abantu mu mirimo gusa ndetse n'ibikorwa. Imana yavuze ngo ntibiva ku mirimo. Ariko narakubwira ngo tugomba kwitwararika, tugomba gukora cyane, tugasenga cyane, tugasoma Bibiliya, tugomba kuvuga ubutumwa, tugomba kwitwara neza, tukitabira amateraniro, byose ni imirimo gusa. Rero abantu basomye ijambo rivuga ngo ntibiva ku mirimo ntibasobanukirwa icyo bivuze. Barakoze ati, ubwo atabaye imirimo ni gute twabaho ubuzima bwacu bw'umwuka? Byumvikana nkaho nta shingiro bifite. Ariko rero igikuru ni uko byagenda kose uko niko Bibiliya ivuga ngo ntibiva no ku mirimo. Igihe kimwe nagiye mu gihugu cya Vietnam, habaga umupasiteri umwe wamamaye cyane, kubera ko yizeraga, yaje gufungwa imyaka 14. Ubwo najyaga muri Vietnam yaje kundeba, nuko tuganiraho umwanya muto. Mubaza niba yarakira imbabazi z'ibyaha, avuga ko yazakiriye. Ndamubaza nese ushobora kujya mu ijuru, avuga ko yajyayo. Ndamubaza nese gute? Ati, pasiteri, baze ko nafunzwe imyaka 14 nzira byo kwizera. Ndangije ndamubwira nti, kuba waragiye muri gereza imyaka 14 iyo n'imirimo yawe ntabwo ari kwizera. Ese wowe urigeze usoma muri Bibiliya avuga ngo ntibiva ku mirimo? Arambaza ati, pasiteri, wowe wageraho muri gereza? Nti, nageze muri gereza inshuro nyinshi, ariko njye nabaga ngiye kwigisha Bibiliya icyo gihe cyose. Muri gereza ya Daejeon ndetse na Suwon namaze imyaka myinshi nigisha abagororwa bafungiwemo. Rero yarambwiye ati, ese pasiteri, utekereza ko ari njye nyine gusa wafunzwe? Atekereza ko abana banjye n'umugore wanjye babayeho nabi barya ibishishwa by'imyaka? Ariko Bibiliya iravuga ngo ntibiva ku mirimo. Abayobozi ba gikristo benshi ntibajya bumva iki kintu. Nubwo bavuga ngo ntibiva ku mirimo, batekereza ko imirimo yagaragaye ari bwo bigaragara ko ari ukwizera k'ukuri. Ngomba gusoma Bibiliya, ngomba kuvuga ubutumwa, ngomba gutanga icya 10, ngomba kwitabira amateraniro yo guhimbaza. Ibi ngibi ntabwo ari ingenzi. Ibi bintu ko ari ingenzi, none kuki Imana ivuga yuko bitava ku mirimo? Iki ni ikibazo batabasha gusubiza mu buryo bworoheye. Mu nsengero nyinshi rero n'umuntu akora ibikorwa byinshi bavuga ko afite kwizera kwinshi. Ubwo navuganaga n'umupasiteri umwe, namubwiye iby'inkuru y'umuntu waguye mu gice cy'abambuzi muri Luka ibice 10. Abahanga benshi bize Bibiliya barayicurika. Ari umusamariya wavaga i Yerusalemu yerekeza i Yeriko, nuko agwa mu gice cy'abambuzi. Abambuzi bamwambura imyambaro ye yose, nuko bamusiga ashigaje atagapfa. Reka twitegereze umwanya uguye mu gice cy'abambuzi yararimo. Nyuma yaho umutambyi yaraje amugeze arakikira arigendera. Umulewi nawe ahageze nawe arakikira arigendera amwihorera. Ariko umusamariya umwe araza kumubona, amugirira impuhwe, aramusanga, nuko birakomeza. Ni inkuru yoroshye cyane ariko irebana n'iby'agakiza. Iyo nkuru itubwira uburyo umuntu uguye mu gice cy'abambuzi yashoboye kwakira agakiza. Yesu arangije arabaza ati, ubwo umugenzi waguye mu gice cy'abambuzi ninde? Nuko umwigisha amategeko aravuga ngo namugira imbabazi. Arangije aramubwira ngo nawe genda ugenze utyo.
abantu bajya batekereza ngo ngomba kwitwara nk'uyu musamariya mwiza. Mu gihe bafite imyumvire nk'iyi ngiyi ntabwo bashobora gusoma Bibiliya neza. Bibiliya bayibeshyaho gusa bakayisoma nabi. Hano ukizwa ni uyu muntu waguye mu gice cy'abambuzi, asigaje atagapfa, ibirura byari kuza bikamutanyura bikamurya. Ntabwo ashoboraga kwikiza, rero yari akeneye umukiza waza kumutabara. None se ubwo umusamariya we ninde? We ahagarariye Yesu uwaje kudukiza kurimbuka. Ibyo nicyo bishatse kuvuga. Ariko abantu benshi baribeshya bakavuga ngo uwo nguwo ashushanya twebwe. Icyo abantu batabasha kumva ni uko uyu muntu ari mu rugendo, ni ukugwa mu gice cy'abambuzi. Niba yaraguye mu gice cy'abambuzi, bivuze ko hari abambuzi hafi aho. Nanjye bashobora kunyica. Umutambyi nuko yatekereje, nicyo cyatumye aca ku ruhande ariruka arahunga. Niba ashaka gukiza uyu muntu agomba guheba ubuzima bwe. Umusamariya wamukijije ntabwo ari twebwe, ashushanya Yesu. Yesu rero yaje gukiza umuntu waguye mu gice cy'abambuzi. Iyi nkuru nicyo ishatse kuvuga. Abantu bashaka kwishyira mu mwanya wa Yesu. Nimureke tubwizanye ukuri. Reka twibaze ko hari umuntu waguye mu gice cy'abambuzi hano, amaze guhura n'abajura, asigaje atagapfa. Bivuze ko abambuzi bamukubise bakamusiga ashigaje atagapfa bari hafi hano. Niba ashaka kumukiza, nanjye ubuzima bwagenda bambushoye mu kaga. Yesu niwe wenyine gusa ushobora kumukiza yitanze kubwe, ntabwo ari twebwe. Nkurikije ibyo nzi, mwebwe abicaye hano uyu munsi, uramutse wisanze mu mwanya we, waba uhugijwe no kwiruka ugahunga. Ninde wabasha guheba ubuzima bwe kugira ngo akize uyu muntu? Zamura ukuboko niba wumva wabikora. Nta n'umwe. Yewe itorero ryacu ry'igana ryarangiritse. Nibyo koko ntabwo turabakiza, turabakwiye gukizwa. Turi abantu bakeneye agakiza, ntabwo turi abantu bakiza abandi. Niba tutabasha kwikiza ubwacu, ngo twakize abandi dute? Umukiza ni Yesu. Iki ni ikintu gishishikaje cyane. Ngo ariko umusamariya umwe wari mu rugendo amugeraho, amubonye amugirira impuhwe. Uyu musamariya ari mu rugendo, nuko agera aho ngaho, aramubona amugirira impuhwe, aramusanga, amusukaho amavuta na vino. Ese ayo mavuta na vino bishushanya iki? Mu busanzwe ifite igisebe, kugira ngo turinde ko udukoko twinjiramo, uhasuka alcohol. Vino rero ifite alcohol muri yo. Mu gihe uri mu rugendo rero ukaba wakomera kukagira igisebe, vino ni nziza kuyikoresha kugira ngo woze igisebe, kubera ko ibuza udukoko kuba twakwinjiramo. Nuko nyuma yaho ugasa gushyira amavuta. Ikindi gihe mu gihe wahiye ushyiraho vaseline, kubera ko uruhu ruba rwamaze komereka, kugira ngo udukoko tutinjiramo bashyiraho vaseline. Rero amavuta na vino bishushanya iki? Bishushanya alcohol na vaseline ku bisebe. Mu gihe wakomeretse rero usukaho vino kugira ngo woze igisebe, ya alcohol ikabasha kurinda udukoko. Rero mu gihe abantu bafite urugendo rurerure, basuka vino ku bisebe kugira ngo babuze udukoko kwinjiramo. Iro ni inkuru y'ukuntu twakijijwe. Hano nanditse ko yamusutseho vino ndetse n'amavuta. Ngo yamusutse amavuta na vino, urumva ko noneho babicuritse. Hano amavuta ashushanya umwuka wera, vino ishushanya umunezero. Mu gihe ufite umwuka wera ugira ibyishimo mu buzima bwawe. Rero umusamariya ari mu rugendo yaje kumubona ahari, nuko amubonye amugirira impuhwe, aramwegera, amusukaho amavuta na vino, arangije amushyira ku ndogobe ye, amujyana mu icumbi aramurwaza. Bukeye bwaho atanga denari ebyiri, abwira nyir'icumbi ati umwiteho, kandi ibyo uzatanga birenze ku byo ngusige nzabikwishyura ngarutse. Yakoze imirimo igera ku 10, nuko akiza uyu mugabo. None uyu muntu hari icyo yakoze? Hari imirimo yakoze? Nta kintu yakoze na busa. Byose uko byakabaye 100% byakozwe n'uyu musamariya. Uyu munsi amadini ashingiye ku mirimo. Agakiza kuri ntabwo gashobora gusohora ku bw'imirimo yacu. Agakiza kuri kashyizwe na Yesu Kristo wenyine gusa. Ariko abakristo benshi uyu munsi bamaze kuva ku isoko yabo bahindutse amadini, babayeho kure y'Imana. Usanga bigana gusa imigirire ndetse n'imigenzo. Ntabwo ushobora kubona Imana cyangwa Yesu bakora mu matorero yabo muri iyi minsi. Ubu Kristo burimo gukora nk'andi madini yandi asanzwe uyu munsi wa none. Bagerageza kwitwara neza, bagakora cyane, bakagira umurava. Ubwo nibwo buzima usanga babayeho uyu munsi wa none. Rero mu gihe usoma Bibiliya, haranditswe ngo mwakijijwe n'ubuntu bwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe, ahubwo ni impano y'Imana, ntibyavuye no ku mirimo. Ngo ntibyavuye no ku mirimo, uko niko Bibiliya ivuga. Iki kimwe nigeze gusoma ubusobanuro bw'umupasiteri umwe wamamaye, yasobanuraga igitabo cy'Abaroma. Mu busobanuro bwe yarakomeje avuga ati, hageze ahanditse ngo gutsindishirizwa arasimbuka. Ubusobanuro bw'igitabo cy'Abaroma ni ugutsindishirizwa, ariko yageraga handitse gutsindishirizwa akabisimbuka. Kuki atatanze ubusobanuro bw'ibyo ngibyo?
ashobora kuba hari yarahamyaga ko ari umunyacyaha. Ndetse nk'umunyacyaha ni gute nahangara kuva ko ndi umukiranutsi? Bo bavuga ngo twitwa abakiranutsi gusa, ngo twitwa ngo batsindishirijwe. Ntabwo bavuga ko ari abakiranutsi, bavuga ngo niko tubyitwa gusa. Nyamara siko bimeze, bavuga ko twejejwe, ko twatsindishirijwe n'impamvu twabaye abakiranutsi twababera. We abayibaza ati ni gute umuntu yaba umukiranutsi akaba wera, kuko bishoboka bite? Ariko mu by'ukuri nuko ubuzima bw'umwuka butandukanye cyane n'ubuzima bw'umwuka Yesu yatwigishije. Niyo mpamvu usanga bibanda gusa gukora ibikorwa ndetse n'imirimo myinshi. Hari umupasiteri witabye Imana mu bihe byashize, yavuze ko yagize inzozi, ngo mu nzozi ze ajya ikuzimu, ngo amaze kwihana ngo akurwe ikuzimu ngo ajyanwe mu ijuru. Ibi birasekeje cyane. Iyo usomye mu gitabo cya Luka harimo inkuru ivuga kuri Lazaro ndetse n'umugabo w'umukene. Ese nyuma y'aho amaze gupfa yabwiye Aburahamu ati ese wakohereza Lazaro uwo nguwo agakoza urutoki rwe mu mazi nuko agatonyegeza ku rurimi rwanjye? Ati ntabwo bishoboka, ntabwo uba uri hano yavayo kugira ngo azaho muri. Wamaze kurimbuka ntabwo yakwihana ngo yongere asubire mu ijuru. Nta n'impamvu yo kwizera Imana niba bishoboka ko twakwihana turi kuzimu. Hariho umupasiteri wa gikristo wamamaye cyane wabivuze muri Korea. Ese ni gute yatinyuka kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo? Nta nubwo biri muri Korea, nta nubwo biri muri Bibiliya. Wamaze kugera ikuzimu ntibishoboka ko wajya mu ijuru. Ukikwizera Imana mbere yo kujyayo ukabonza kuba umukiranutsi. Rero ubuzima bw'umwuka ndetse n'amadini gusa y'ikijejuru harimo itandukano rinini cyane hagati y'ibyo byombi. Iyo ubonye abo banyedini mu maso yabo, iyo babonye abantu bizera ubutumwa bwiza bagaragara nk'abayobe mu maso yabo, nk'uko Petero nawe yisiga umuyobe, Pawulo ndetse na Yesu bose bafatwaga nk'abayobe. Ibi ni ibintu bidasanzwe, sibyo? Uko niko abantu benshi babibona. Nibyo barakubwira ngo ese ko nkora ibya buri munsi ngiye nawe umukiranutsi kuko nabo wera, ibintu bashobora kubyumva. Iyo nsomye igitabo cy'Abaheburayo nshima Imana cyane kubera ko iyo dusomye Abaheburayo igice cya 10 twasomye uyu munsi bitondekanije neza. Abaheburayo igice cya 10 avuga ngo iki? Kuko amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo. Amategeko si cyo cy'ukuri, havuga ko ari igicucu cy'ibyiza bizaza. Ni igicucu cy'ibyiza bizaza. Ntukagire indi mana mu maso yanjye, ntukagire indi shusho ari yose, ntukarahira izina ry'Uwiteka Imana mu busa cyangwa mu binyoma. Urajya ubahiriza umunsi w'isabato, ujye ubaha so na nyoko, ntukice, ntukibe, ntukarege abandi ibinyoma, ntukifuza ikintu cy'undi muntu. Dufite amategeko 10. Ariko aya mategeko 10, amategeko ya Mose, Bibiliya ivuga ko ari igicucu cy'ibyiza bizaza. Abahanga benshi mu Bibiliya baravuze bati basomye isezerano rya kera. Iyo basomye isezerano rya kera basanga rivuga ngo iki? Abahanga mu Bibiliya bavuga ngo ibi bishushanyo Yesu agomba kuzaza mu gihe kiri imbere. Mu bihe byashize umuronyoreje bahasha yanditseho ibintu runaka bimeze nk'ibyakoporowe. Mu Rwanda baravuze ngo isabato y'ukuri ni ku gatandatu. Uramutse uvuze ko ku cyumweru rero isabato y'ukuri uba wibeshye. Yavuze ibyo ngibyo kubera ko atazi neza Bibiliya. Ngo ubahiriza isabato neza. Ati niba ushaka kubahiriza isabato ugomba kubahiriza ku gatandatu nk'umunsi w'isabato. Intumwa Pawulo mu byakozwe n'intumwa igice cya 20 yavuze ngo ati ku munsi wa mbere w'iminsi 7 barahuye nuko bamanyura imitsima. Basengaga ku cyumweru ku munsi ari umunsi wa mbere w'iminsi 7. Kuki batahuraga ku isabato ngo aribwo basenga? Umunsi wa mbere w'iminsi 7 ku cyumweru. Ariko ibyo bintu ntabwo babizi. Wera yandikiye avuga ngo mugomba kugira amateraniro ku isabato ku gatandatu, ni mugomba kuyagera ku cyumweru. Isabato ni iki? Ngo iminsi 6 y'umunsi ujya ukora cyane, ariko umunsi wa 7 ukagira umurimo ukoraho. Kurakora umunsi w'isabato ntihakagire umuntu ukoraho, yaba umushyitsi uri wawe, yaba umuje cyangwa se umugaragu. Bose ntibakagira umurimo ukoraho. Kuwiteka Imana yakoze imirimo yayo yose mu minsi 6, nuko ku munsi wa 7 iraruhuka. Uko niko hasobanura umunsi w'isabato. Ariko ibyo ni igicucu, ni igicucu. Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa mbere harabisobanura neza. Kuko amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo. Iyo usomye ibitabo 66 by'Bibiliya neza, usanga byose bihuza, usanga byose bivuga kimwe. Rero ibyo ushobora kubyumva neza ariko byose babihuje. Ibitabo 66 byose biruzuzanya. Ariko umenya igice kimwe cy'Bibiliya cyonyine gusa, ngo urajya uzirikana kubahiriza umunsi w'isabato. Ujye ukora iminsi yawe yose, ujye ukora imirimo yawe yose mu minsi 6, ariko umunsi wa 7 ni umunsi w'Uwiteka. Ntihakagire ukoraho umurimo yawe umugaragu uri wawe cyangwa se imbata cyangwa se umushyitsi uri wawe. Kutagira icyo bakora ku munsi w'isabato abantu batekereza ko ariko kubahiriza umunsi w'isabato. Nasomye inkuru y'umuntu watangije ibintu by'isabato. Ni igitabo cyari cyanditseho ngo umunsi wa 7 mu nyuguti nini ya da. Ariho umubyeyi wari ufite n'abana be. Muri iki gihe minerval yo ku ishuri yabaga ihenze cyane, byabaga bigoye ko bayibona. Uwo mwana rero afite ibizami ku wa 6 hari ku munsi w'isabato. Umwana yibaje ati sindajya gukora ikizami cyangwa se ndi bujye kugikora ko ari ku munsi w'isabato. Nyina ntacyo yigeze avuga cyane kubera ko ashaka umwana wajya gukora ikizami agatsinda akabona akazi keza. Ariko umwana ntiyakoze ikizami kubera ko
hari ku munsi w'isabato, nuko yandika igitabo cy'umunsi w'isabato akoresheje inyuguti ya D nini. Ubwo rero mu gitabo ashaka kwandika ngo nubwo hari ku munsi w'isabato nanze gukora ikizami, kubera ko ubwo urumva ko hari umunsi w'isabato bivuze ko ndi umwizera mwiza, ntago bazi umunsi w'isabato icyo usobanura by'ukuri. Ubundi kuwa gatanu nimugoroba abantu baga bikoreye imizigo yabo bahetse umugongo. Kuri uwa gatanu nimugoroba izuba rikaba ari hejuru y'imisozi rigiye kurenga. Rya zuba ryamara kurenga, muri iyi minsi umunsi utangira saa sita z'ijoro, ariko muri ibyo bihe umunsi watangiraga ari uko izuba rirenze. Niyo mpamvu handitse ngo buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa mbere. Mu gihe izuba rirenze kuwa gatanu yabaga ari intangiriro y'isabato. Icyo gihe bagomba gushyira hasi imitwaro yabo yose. None ubwo nyiri sabato ninde? Ni Yesu. Mu gihe uje imbere ya Yesu ubasha gutura hasi imitwaro yose y'ibyaha. Ibyo nicyo bishaka kuvuga. Kubera iki? Kubera ko Yesu yapfiriye ku musaraba akeza ibyaha byacu. Binyuze muri yo dushobora gushyira hasi imitwaro yose y'ibyaha, ikintu cy'umunsi w'isabato usobanura. Ubwo nasomaga Bibiliya nagerageje guhuza izo nyandiko zose. Reka turebe mu Bakolosayi ibice 2. Abakolosayi ibice 2 umurongo 16. Haranditswe ngo nuko rero ntihakagire ubacira urubanza kubw'ibyo murya cyangwa ibyo munywa cyangwa kubw'iminsi mikuru cyangwa kubwo kuziririza imboneko z'ukwezi cyangwa amasabato. Haravuga ngo tukagira umuntu ducira imanza tugendeye kuri ibyo bintu. Kubera ko mu murongo 17, kuko ibyo ari igicucu cy'ibyiza kibizaba, naho umubiri wabyo ufitwe na Kristo. Ibi ngibi ni igicucu cya Yesu. Ku munsi w'isabato abantu bashyiraga hasi imitwaro baga bikoreye. Ibyaha twakoze na nubwo twabasha no kubyibuka. Mu gihe duhura na Yesu rero twashoboye kubibohoka, dushobora gushyira hasi imitwaro y'ibyaha. Ubwo nibwo busobanuro bw'ukuri bw'isabato. Abantu rero bagerageza kudakora ku munsi w'isabato bakibwira ko ibyo bizashimisha Imana, ariko ibyo ni ibintu bibabaje cyane. Kubera ko kwizera ko kuri isuku ari twe dukora, ahubwo ni Yesu dukorera. Ariko ubuzima bw'umwuka bupfuye ni twebwe tuba twikorera. Kuba tugerageza kubahiriza amategeko, tukagerageza kwiyiriza ubusa, tukagerageza gusenga ndetse no kwihana, ibyo turamutse tubyikoreye ku bwacu, ntabwo twaba dukeneye Yesu. Yesu n'abagomba kumena amaraso yo ngo nidapfira ku musaraba. Agakiza gashingiye ku musaraba wa Yesu. Ariko abantu siko bitekereza. Bibanda ahubwo ku byo bakoze, si byo Yesu yakoze. Babibaza bati sinakoze ibiki, nakoze bingana iki? Bibiliya iravuga ngo ntibiva no ku mirimo, ntibiva ku mirimo. Bibiliya bisobanuye kenshi no mu gitabo cy'Abaroma. Nanjye ibyo nagiye mbivuga kenshi. Igihe kimwe nagiye muri Afurika no kumura na perezida w'igihugu cya Ghana. Iki gihe umukuru w'igihugu yarambwiye ati, Pasiteri numva namerewe neza. Umuganga wanjye amaze igihe kinini arimo kunyitaho, ariko sindi koroherwa, ahubwo ndarushaho kuremba. Ati mu gitondo uyu munsi ubwo nabyuka gusa ikintu natekerejeho, natekereje ndetse ngo nsigaranye iminsi ingahe yo kubaho. Ubu ubwo yatangiye kwibarira igihe azapfira. Perezida arambwiye ati bishoboka ko igihe kinini namara ari indi minsi 5 yonyine. Ariko rero Pasiteri ikintu mfite cyo kubwira, ati nubwo ndi perezida bwose, ariko nanjye mfite ibyaha. Arangije aravuga ati maze ko umukuru w'iki gihugu nta kintu nicuza, cyokora cyo nkwiseguye ko ko sindakira imbabazi z'ibyaha, kandi nzi ko ndamutse mfanye ibyaha nzajya mu muriro. Iki nicyo kintu ndi gutinya. Irazwi nk'umuperezida ufite kwizera kwinshi mu gihugu cya Ghana, wizera cyane kurenza abandi. Umukuru w'igihugu kujya mu rusengero ubusanzwe ntibiba byoroshye, kubera ko ahajya hose bagomba kuba hari abamucungira umutekano. Ariko mu gihe agiye mu rusengero ntibiba byoroshye kumucungira umutekano. Abantu benshi bagerageza kwica abakuru b'ibihugu byaboroheye cyane mu rusengero, kuko barimo abantu benshi cyane ikivugi cy'abantu. Umukuru w'igihugu rero kujya mu rusengero ni ibintu biba bigoye, ariko we yahoraga ajya mu materaniro yajyaga asiba. Abantu bari bamuzi rero nk'umuperezida wubaha Imana cyane. Yarambwiye ati rero nanjye ubwanjye nakoze ibyaha, none ikintu kinteye ubwoba nuko n'ubu sindakira imbabazi z'ibyaha. Ndamutse mpfuye gutya byarangira ndimbutse. Ndanje ndamubaza nti, ese nyakubahwa mukuru w'igihugu wabwiwe n'iki kuri umunyacyaha? Yumva bibaye nk'ibimutungura, aravuga ati se ko nakoze ibyaha ubwo urumva ntari umunyacyaha se? Ndavuga nti oya. Nuko aratangara. Ndanje ndamubaza nese ni mu kihe gihugu bareka umunyacyaha ngo yicire urubanza rw'icyaha cye? Ibaza umunyacyaha aramutse yivugiye ati dore nakoze ibyaha ibi n'ibi kubw'impamvu reka mfunga imyaka runaka. Ntibishoboka ko yakwivugira atyo. Rero namubaje nti nyakubahwa, ese wowe warigeze usoma umwanzuro w'urubanza rw'icyaha cyawe? Ati se abari umwanzuro w'urubanza rw'ibyaha byanjye? Ntiyego urahari. Ati se wanditswe hehe? Ati ni muri Bibiliya. Se urashaka kubona? Ati yego rwose ndashaka kubona. Nuko mubumburira Bibiliya yanjye. Iyo usomye mu Baroma ibice 3:23, haranditswe ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Iyo nsomye ibyanditswe birantangaza cyane aha ngaha, kubera ko umurongo wa 23 bavuga yuko ko twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Ariko umurongo wa 24, ubwo Yesu yadupfiraga ku musaraba yaradutsindishirije avuga ko twabaye abakiranutsi. Ese ari wowe wahitamo iki? Wahitamo umurongo wa 23 cyangwa wahitamo umurongo wa 24?
umurongo wa 23 cyangwa umurongo wa 24. Ikintu gitangaje rero nuko abantu benshi bajya mu nsengero uyu munsi bazi umurongo wa 23 ariko ntibazi umurongo wa 24. Ese urumva bafite ishingiro? Hepfo y'umurongo wa 23 bafite umurongo wa 24. Umurongo wa 23 uvuga ko turi abanyabyaha, umurongo wa 24 ukavuga ko turi abakiranutsi. Kugira ngo umunyacyaha uri mu murongo wa 23 w'umukiranutsi, ese hari icyo twakoze? Reka da, nta kintu twakoze. None uwo murimo ninde wawukoze? Yesu niwe wadukijije ibyaha byacu. Imana rero yanzuye ko nk'uko Yesu yagucunguye akeza ibyaha byawe, kubw'iyo mpamvu nta cyaha ufite. Abakristo benshi uyu munsi bavuga ko ari abanyabyaha, bakizera ibitekerezo byabo, bashutswe na Satani. Uko niko abayobozi benshi ba Gikristo bigisha. Niyo mpamvu hariho abantu benshi cyane bakuze usanga bababara, baba mu kababaro. Hari abakuru mu itorero usanga batanga imitungo yabo mu itorero bumva ko bizatuma bajya mu ijuru, ariko nyamara ibyo ntibishobora gutuma ibyaha byabo byezwa. Niyo mpamvu iyo bagiye gupfa basakuza cyane, batongana, bakavuma Yesu, bati Yesu namukora imirimo myinshi, Imana nayihaye amafaranga yanjye, Imana nayihaye umutungo wanjye, ariko n'ubu ngubu ndacyafite ibyaha byanjye ntibirezwa. Uko niko bapfa n'agahinda. Hari ibintu byinshi cyane bibaho nk'ibyo ngibyo. Impamvu ni iyihe? Ni ukubera ko biringiye imirimo yabo. Ntibyavuye no ku mirimo, ntibyavuye no ku mirimo. Umuntu mwiza cyane ubaruta mwese, ndetse n'umuntu mubi cyane imbere yanyu, ku Mana bombi baba ari kimwe. Ushaka kuvuga ngo ahora mwene data ni inyangamugayo, ahora mukuru mu itorero rwose ni umuntu mwiza, ahora mudiyakoni ni umuntu wera cyane, ahora muntu ni mwiza cyane, ni inyangamugayo cyane. Uku ni two duca imanza. Ariko imbere y'Imana twese tumeze kimwe. Twese turi abanyabyaha bahindanye. Abibwira ko ari beza kurushaho batekereza ko ari beza mu byo kwizera, ko siko bimeze. Hano haranditswe ngo mu Baheburayo igice cya 10 umurongo wa mbere ngo kuko amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo. Amategeko ni igicucu cy'ibyiza bizaza? Ese amategeko ni igicucu gute kandi ari amategeko nyine? Uko niko abantu batekereza. Ntibashobora kumva aya magambo. Niyo mpamvu abantu bavuga ko igitabo cy'Abaheburayo ngo kigoye. Hari abatinya no kubwiriza mu gitabo cy'Abaheburayo. Sinigeze mbona umuntu utanga icyigisho cyiza mu gitabo cy'Abaheburayo. Sindasoma ibitabo bivuga ku gitabo cy'Abaheburayo cyane, ariko nyamara igitabo cy'Abaheburayo ni igitabo cyoroshye cyane muri Bibiliya, kuko amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo. Amategeko rero ashushanya ibintu byinshi. Ibitabo 5 bya mbere bibanza byo mu Itangiriro ni ibitabo by'amategeko, no kuvuga ngo ni Itangiriro, Kuva, Abalewi, Gutegeka 2 no Kubara. N'amategeko 10 nayo ari mu mategeko ya Mose. Hariho n'andi mategeko yandi menshi, ariko yose n'amategeko, ariko yose ni igicucu cy'ibyiza bizaza. Kuko nabibabwiye kare, ayo mategeko ni igicucu. Yesu yaravuze ngo ni Mwami w'isabato. Mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Ese ibyo bishatse kuvuga iki? Uramusuje imbere ya Yesu, uzabasha gutura hasi imitwaro y'ibyaha. Havuga neza ko ku munsi w'isabato ntabwo ugomba kwikorera umutwaro wari wo wose, ugomba kwitura hasi. Kora ko Yesu yapfire ku musaraba akeza ibyaha byacu. Kuza imbere ya Yesu ushobora gutura hasi imitwaro y'ibyaha, ubwo nibwo busobanuro bw'umunsi w'isabato. Mu isezerano rya kera uturaga hasi imitwaro yawe ku munsi w'isabato, ariko mu isezerano rishya utura hasi imitwaro y'ibyaha ugeze imbere ya Yesu. Mu Baheburayo igice cya 10 umurongo baravuga ngo kuko amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo. Ntabwo yabasha gutunganya rwose abegera igicaniro batunganishije ibitambo bahora batambuka umwaka utashye. Mu mategeko abantu bajyaga bica ibimasa, ihene n'intama kugira ngo batambire ibyaha byabo. Uko niko bakiraga imbabazi z'ibyaha binyuze mu gutamba ibyo bitambo. Uko niko amategeko avuga. Ariko aravuga ngo ishusho yabyo ubwabyo ahubwo ni igicucu. Intama yikoreraga ibyaha byacu, n'ikikorera ibyaha byacu nuko zikicwa. Ibyo bishushanyo Yesu Kristo yapfira ibyaha byacu ubwambwaga ku musaraba. Muri ibyo bihe bya kera abantu bakiraga imbabazi z'ibyaha binyuze mu rupfu rw'ihene, intama cyangwa se ikimasa, ariko binyuze muri Yesu yapfira ibyaha byacu. Binyuze mu rupfu rwe ibyaha byacu byarogejwe byose. Uko niko kuri. Kugira ngo bitwumvishe neza, Imana yashyize umunsi w'isabato. Binyuze mu nkuru y'isabato yatubwiye ibintu byinshi bitandukanye. Tubwira ko duhuye na Yesu dutura hasi imitwaro y'ibyaha. Iki nicyo Bibiliya bidusobanurira. Kuko amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo. Abantu benshi uyu munsi muzi nka Dawe uri mu ijuru, sibyo? Avuga ngo Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibaho mu isi nk'uko bibaho mu ijuru. Ngo nk'uko bibaho mu isi, nk'uko bibaho mu ijuru ni ibikorwa no mu isi. Ubwo nibwo butumwa nyamukuru bwa Dawe uri mu ijuru. Icyo bishatse kuvuga ni iki?
ubushake bw'Imana byari kohereza Yesu mu isi kugira ngo apfire ibyaha byacu atugire abakiranutsi. Mbere ko Yesu apfa, ubwo ubushake bw'Imana bwari butarasohora. Rero ubushake bwawe busohore mu isi nk'uko busohora mu ijuru. Yesu ubwo abatizwaga na Yohana Umubatiza, ijwi ryumvikanye mu ijuru ryavuze ngo iki? Ryavuze ngo uyu ni umwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira. Kuki Yesu yagombye kubatizwa na Yohana Umubatiza? Mu isezerano rya kera, mu gitabo cy'Abalewi bisobanura neza. Mu gitabo cy'Abalewi havuga ku gitambo cy'icyaha. Hari ubwoko bune bw'ibitambo by'ibyaha. Hariho igitambo cy'ibyaha cy'umutambyi, hariho igitambo cy'ibyaha by'Abisirayeli bose, hariho ibitambo by'ibyaha by'umutware ndetse n'iby'umuntu woroheje. Bitewe n'uwari we batambaga amatungo atandukanye. Bazanaga amatungo bakarambika ibiganza byabo mu ruhanga rwayo. Reka dusome Abalewi ibice 4:27. Havuga ngo iki? Nihagira uwo mu woroheje ukora icyaha atakitumye akagirwa n'urubanza, 28, ngo icyakoze nakimenyeshwa azane umwagazi w'ihene udafite inenge, utagira inengeho igitambo cyo gutambirwa icyaha yakoze. 29, arambika ikiganza mu ruhanga rw'icyo gitambo gitambirwa ibyaha, kugira ngo mbashe kwakira imbabazi z'ibyaha. Nasomye neza mu Balewi ibice 4. Mbona igitambo cy'ibyaha by'umutambyi, mbona igitambo cy'ibyaha by'Abisirayeli bose, mbona igitambo cy'ibyaha cy'umutware w'abantu ndetse n'igitambo cy'ibyaha cy'umuntu woroheje. Njye mbere ko nakiraga cyiza nari umuntu usanzwe uciriritse. Nasomye igiciro kivuga ukuntu igitambo gitambirwa ibyaha by'umuntu uciriritse byakorwaga, ngo nuko nihagira ukora icyaha cyo mu by'Uwiteka abuzanyije akagibwa n'urubanza, ngo icyakoze nakimenyeshwa azane umwagazi w'ihene udafite inenge, igitambo cyo gutambirwa icyaha yakoze. Kugeza ubu ngubu byose nabashaka kubyumva. Ariko 28, 29, ngo arambike ikiganza mu ruhanga rw'icyo gitambo gitambirwa ibyaha. Ngo arambike ikiganza mu ruhanga rw'icyo gitambo gitambirwa ibyaha. Iki gice sinabashije kucyumva. Kubera iki? Kubera ko turambikaho umuntu ibiganza mu gihe tumwimika ngo abe umupasiteri cyangwa se abe umukuru mu itorero. Ihene ntabwo tuba tuyimika ngo ibe pasiteri cyangwa se umukuru mu itorero, no turambika ibiganza mu ruhanga rwayo. Ibi sinashoboye kubimenya. Inshuro zose nabisomye ntiyagomba kuba ari igisubizo cyabyo, ariko uko nabisomaga kose sinabasha kubibona. Ariko hashize igihe kinini nakomeje gusoma mu gitabo cy'Abaheburayo, nsanga mu Baheburayo mu Balewi ibice 4:28-29 havuga ku kurambika ibiganza mu ruhanga. Nasomye igitabo cy'Abalewi cyose, igice cya mbere, cya kabiri, cya gatatu, cya kane, cya gatanu, ariko sinabasha kubimenya. Nyuma yaho, nka nyuma y'imyaka 5, naje gusoma mu Balewi ibice 16, mbasha kubonamo igisubizo. Ibyanditswe byose biruzuzanya bigatanga igisubizo. Abalewi 16:21 aravuga ngo Aroni arambika ibiganza bye byombi mu ruhanga rw'iyo hene nzima yaturire hejuru yayo gukiranirwa kw'Abisirayeli kose n'ibicumuro byabo byose, ibyaha bakoze byose abishyire mu ruhanga rw'iyo hene. Rero nari umuntu ukiri muto ngifite ibyaha. Tugomba kwimurira ibyaha muri ya hene mbere ko yicwa, naho undi bitabaye iby'ibyaha bishobora kubarirwa. Mu gihe turambika ibiganza mu ruhanga rw'iyo hene rero, nicyo gihe ibyaha byimukira muri ya hene nzima. Maze kwirambikaho ibiganza, ibyaha ntibabikiri muri njye, ahubwo biba byagiye muri ya hene. Nicyo gihe ya hene yicwaga, nuko amahembe yagasigwa ku mahembe ku gicaniro. Ese kuki basigaga amaraso ku mahembe ku gicaniro? Ntago amahembe. Ese kuki twajyaga turambika ibiganza mu ruhanga rw'ihene? Kuki bagomba gusiga amaraso ku mahembe ku gicaniro? Nasomye muri Yeremiya igice cya 17:1. Haravuga ngo icyaha cya Yuda cyandikishijwe ikaramu y'icyuma n'umusyo ya halomu giharaturwa ku nsika z'imitima yabo no ku mahembe mu bicaniro byabo. Ibyaha rero Imana ivuga ko ku ruhande rwacu byandikwaga ku nsika z'imitima yacu, ku rundi ruhande bikandikwa ku mahembe ku gicaniro. Buri gihe cyose watambaga igitambo babaga bafite amahembe ari nayo yanditseho ibyaha byose ariho byanditswe. Rero mu gihe wishe umwana w'intama ugasiga amaraso ku mahembe kuri icyo gicaniro, ni ukuvuga ngo amaraso yasibagaho za nyandiko z'icyaha zanditse ku mahembe. Ibyaha byabaga byanditse ku mahembe ku gicaniro. Ariko binyuze mu gusiga amaraso y'umwagazi w'ihene ku mahembe yo ku gicaniro, bya byaha byose byari byanditseho byabaga bihanaguwe. Amaraso ya Yesu rero yasibye inyandiko z'ibyaha byose byari byanditse ku mahembe yo ku gicaniro cyo mu ijuru. Amen, amen. Uko niko ibyaha byacu byimuwe. Ibi Bibiliya idusobanura neza uburyo ibyaha byacu byimuriwe muri Yesu, nuko agapfira ibyaha byacu.
ubwo nabisomaga muri Bibiliya nkabitekerezaho cyane, Abalewi igice cya 16 umurongo 21, ngo Aroni arambika ibiganza bye byombi mu ruhanga rw'iyo hene nzima, yaturire hejuru ye gukiranirwa kw'Abisirayeli kose n'ibicumuro byabo byose, ibyabakoze byose abishyire mu ruhanga rw'iyo hene. Ibi ngibi byanditswe neza mu buryo butomoye muri Bibiliya. Yesu yagiye kuri Yorodani avuye i Galilaya. Yesu yarerewe i Galilaya ubwo yari akiri muto, nuko ajya ku mugezi wa Yorodani. Nta nubwo yagiye Yerusalemu, nta nubwo yagiye Samariya. Yesu ajya ku mugezi wa Yorodani kubera iki? Kubera ko ku mugezi wa Yorodani Yohana arimo kuhabatiriza umubatizo wo kwihana. Aravuga ati, mwabana b'incira mwe, abana b'incira, muri abana b'incira sibyo? Yaravuze ngo mwabana b'incira mwe. Bibiliya ishaka ko ndera bivuze mu kinyabupfura. Ndetse ninde wababure ngo umuhungu umujinya uzatera? Nimwere imbuto zikwiriye abihannye. Abantu basangaga Yohana umubatiza bakihana, nuko akababatiza umubatizo wo kwihana. Niyo mpamvu umubatizo wa Yohana umubatiza wari umubatizo wo kwihana. Umunsi umwe Yesu yaje imbere ya Yohana umubatiza, yashaka kubatizwa nawe. Yohana aratangara, ese kwa nijoro kubatizwa nawe kuki ari wowe nsanze? Yesu aramubwira ati emera ubikore, kuko ari byo bidukwiriye kugira ngo dusohoze gukiranuka kose. None kuki Yesu abatijwe na Yohana umubatiza byasohoza gukiranuka kose? Yesu ari umwana w'intama w'Imana. Hari uwagombaga kwimurira ibyaha by'isi yose kuri Yesu. Binyuze mu kurambikwaho ibiganza ibyaha byashoboraga kwimuka. Yesu arabatijwe kugira ngo ibyaha by'isi byimurirwe muri we. None Yesu ko nta cyaha yagiraga kuki agomba kubatizwa umubatizo wo kwihana? Ngo emera ubikore ko ari byo bidukwiriye ngo dusohoze gukiranuka kose. Kugira ngo basohoze gukiranuka kose bagomba kweza ibyaha byose. Mu isezerano rya kera baramaze kurambika ibiganza mu ruhanga rw'iyo hene, ya hene bagomba kwica. Hatabaye kurambika ibiganza, ya hene itishwe, ibyaha ntibishobora kwezwa. Ugende kuri iryo tegeko, Yesu agombaga kubatizwa umubatizo urambitsweho ibiganza. So Yohana umubatiza yari umutambyi, umwana w'umutambyi nawe agomba kuba umutambyi. Yohana umubatiza nawe yari umutambyi. Nk'umutambyi agomba kurambika ibiganza bye mu ruhanga rwa Yesu. Yakoze umurimo wo kurambura ibiganza ku gitambo. Byanditswe muri Matayo ibice 3. Nyuma yaho muri Yohana igice cya 1 umurongo 29 haravuga ngo bukeye bwaho, umunsi wakurikiwe yabatizwaga na Yohana umubatiza, bukeye bwaho Yohana yabonye Yesu aza ahari. Nuko aravuga ngo nguyu mwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Yesu yaje guhinduka ituro ryacu, igitambo cyacu. Kubera ko igitambo mbere yuko gitambwa barambikaga ibiganza mu ruhanga rwacyo kugira ngo ibyaha byezwe. Kitarambiweho ibiganza, ibyo bakoraga byose byabaga ari ubusa. Rero ubwo Yesu yabatizwaga na Yohana, nta yindi mpamvu yindi byari bigenderewe. Nk'uko handitswe mu Balewi ibice 16 umurongo 21, ngo Aroni arambika ibiganza bye byombi mu ruhanga rw'iyo hene nzima, yaturire hejuru yayo gukiranirwa kw'Abisirayeli kose n'ibicumuro byabo byose, ibyaha bakoze byose abishyire mu ruhanga rw'iyo hene. Muri Bibiliya ibi birasobanutse neza. Yesu rero yari umwana w'intama. Mbere ko umwana w'intama apfa yagombaga kubanza kubatizwa. Yapfa amaze kumena amaraso y'ibyaha byacu bikezwa, kuko amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza, akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo. Ubwo Yesu yazaga rero, Yesu ko yarapfuye ku musaraba akeza ibyaha byacu. Mu isezerano rya kera ubwo Yesu yapfaga agapfira ibyaha byacu byaga bishushanya, ubwo umwana w'intama yapfaga agapfira ibyaha byacu byashushanyaga Yesu agomba gupfira ibyaha byacu. Bagomba kwirambikaho ibiganza kugira ngo bayimuriremo ibyaha, kugira ngo bityo ibyaha byacu byezwe. Ibyo byose bishushanya iki? Ibyo byose byari igicucu cya Yesu Kristo. Umunsi w'isabato ni iki? Ku munsi w'isabato twaturaga hasi imitwaro y'ibyaha. Mu isezerano rya kera bacuze inzoka mu muringa nuko bayimanika ku giti cy'ibendera. Ibyo byo bishushanya iki? Muri Bibiliya umuringa ushushanya urubanza. Uramutse utegereje inzoka y'umuringa, abayirebagaho barakiraga. Abanyabyaha barebaga Yesu ku musaraba, bamenyaga ngo niho ibyaha byanjye byogerejwe. Babokaga ubwoba bw'urupfu, ubwoba bw'icyaha. Inkuru zose zo mu isezerano rya kera ni igicucu, kandi Yesu ni mu izingiro ry'icyo gicucu. Hano hari umuntu uturuka mu itorero ry'abanyesabato. Ntago tugomba gusenga Imana ku munsi w'isabato. Ku munsi w'isabato ni umunsi twaturaga hasi imitwaro yacu. Yesu ni umwami w'isabato. Mu gihe tuje imbere ya Yesu dushobora gutura hasi imitwaro yacu n'icyo byasobanuraga. Mu gihe utazi ubusobanuro na nyabwo bwa Bibiliya, usanga abantu bayoborwa n'ikindi gice cyayo. Abantu bose barabatsimbarara ko bari mu kuri. Abantu yavuga ngo nta muntu ujyobora isabato nkanjye. Abo ngabo babo baseka gusa. Isabato ishanya Yesu. Mu gihe uje imbere ya Yesu utura hasi imitwaro y'ibyaha. Nkuko warebaga ku nzoka y'umuringa yabasha gukira,
ibyo byose bishushanya umusaraba wa Yesu. Haranditswe ngo ko amategeko ari igishusho cy'ibyiza bizaza akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo. N'ubu ngubu hari abantu benshi bakiboshywe n'amategeko. Ubusobanuro bw'ukuri bw'amategeko ni Yesu. Nk'uko kwica umwana w'ihene ugatanga igitambo byashushanyaga Yesu Kristo agomba gupfira ibyaha byacu akabyeza. Umunsi w'isabato mu gihe wajyaga imbere ya Yesu, bisobanuye ko ushobora gutura hasi imitwaro yawe mu gihe uje imbere ya Yesu. Ariko Satani yashutse abantu abayobora mu buyobe. Usanga abantu babaho biringira ibikorwa byabo n'imirimo yabo, batekereza ko bakoze imirimo myiza Imana yabakiza. Icyo abasha kudukiza ibyaha byacu n'amaraso ya Yesu yonyine gusa. Niyo mpamvu handitswe ko amategeko ari igishusho cy'ibyiza bizaza ariko akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo. Ibyo tugomba kubizirikana. Kwica umwana w'intama rero ibyo byari igicucu. Byari igicucu cya Yesu Kristo. Ubwo Yesu yazaga apfira ibyaha byacu, ibyaha byacu byose byezwa nk'urubura. Kuko abantu bishingikiriza ku mirimo yabo itegetswe n'amategeko, ntabwo bahangara kuvuga ko ari abakiranutsi, ntibahangara kuvuga ko ari abera. Uburyo bwo kubamo umukiranutsi n'uwera gusa ni kubw'umusaraba wa Yesu Kristo. Kwica umwana w'intama rero kubw'ibyaha byacu no kubahiriza umunsi w'isabato, ibyo byose byashushanyaga Yesu. Kwica umwana w'intama kubw'ibyaha byacu byashushanyaga Yesu Kristo agomba gupfira ibyaha byacu. Gutura hasi imitwaro ku munsi w'isabato byashushanyaga uburyo tuzatura hasi ibyaha byacu imbere ya Yesu umwami w'isabato. Rero mu gihe wizeye umusaraba wa Yesu, dushobora kubohoka ibyaha byacu kuko nibyo yabambiwe. Icyo gihe tubabera, tuba tugize kwizera k'ukuri. Turagukeneye uko nguko. Ariko ubu Kristo bwamaze kwangirika. Hariho imiryango myinshi ya gikristo isigaye ikorana n'abakomuniste nk'umuryango wa WCC. Twumva rwose tubagira imbabazi cyane. Tuba dufite kwizera k'ukuri, tukakira imbabazi z'ibyaha turi imbere ya Yesu, tubasha kugendana na Yesu, tukakira ubuntu bwe. Abantu bajya bavuga ati mwami ngenda umunyacyaha. Ntibari bakwiye kuvuga batyo, kuko ni nko kuvuga ngo Yesu umusaraba waratsinzwe. Ese icyo ni igitutsi kuri Yesu bingana iki? Yapfuye ku musaraba kugira ngo yeze ibyaha byacu koko. Ariko ukomeje kwita umunyacyaha buryo buvuga ngo Yesu ntiwigeze weza ibyaha byanjye ku musaraba. Nta kintu kibi cyane nk'icyo ngicyo. Iryo jambo rwose ijambo ryo guca bugufi ahubwo ni ijambo ribi cyane. Ibyo ni igitutsi no kwihakana Yesu. Twese turi abanyabyaha. Mu Baroma 3:23 igihe kimwe twese turi abanyabyaha, ariko kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo twatsindishirijwe n'ubuntu bwe. Imana yavuze ko twatsindishirijwe. Ugomba kwizera ibyo. Nta na kimwe wongeyeho, nta murimo n'umwe. Kubera iki? Kubera ko byose yarabikoze. Nta na kimwe yigeze dusaba. Yabikoze kubw'ubuntu bwe. Twaratsindishirijwe. Kadusenge. Mana Data yera, tugushimiye ko duhishura ibingi binyuze mu Mwuka wera. Nta bundi buryo ibyaha byacu byakwezwa muretse amaraso ya Yesu. Hari abantu bavuga ko bizera Yesu ariko bakaba bakiri mu cyaha. Ntabwo bizera Yesu by'ukuri. Nk'uko ubushake bwawe bwasohoye mu ijuru, reka busohore no mu isi. Wikoreye ibyaha byacu byose. Ubwo batizwaga na Yohana Umubatiza, Imana yaravuze ngo uyu ni umwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira. Wikoreye ibyaha by'isi yose, apfira ibyaha byacu, kandi Imana yishimiye kumubona abikora. Niki cyatumye Yohana avuga ati ngo uyu mwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ibyaha byacu twabicaye hano uyu munsi, Bibiliya ivuga ko byose byimukiye kuri Yesu. Kubwo kwizera ko kuri, utwemerere Nyagasani dusanga Yesu apfira ibyaha byacu. Utwemere tubohoke mu mudendezo waduhaye. Turagushimye cyane, dusize twize mu izina rya Yesu.